Ariko ndikwifuriza kuzabana n'Imana mu ijuru. Mba numva icyo kintu cy'ubukristo gifatika ntakiguhaho, ariko ntago cyadukwira. Ariko dufite ufite ibyacu twese. Haleluya! Mwuka Wera arabifite, yabiguhaho, akabima, akabiha abandi bose barimo mushaka hirya no hino. Ubukristo butahindutse ikintu gifatika, turabihirwa, urugendo ruravuna. Ariko bwahindutse ikintu gifatika, biraryoha. Haleluya! Ndifuza kuganira gakeya ku magambo nahaye umutwe uvuga ngo ubucuti bukiza. Haleluya! Ndifuza kukubwira ubucuti bukiza, kandi ni ukuri nagize umugisha wo kuvugira Yesu. Haleluya! Nibaza ibindi bintu nari kuba mvuga bikaba bitarakama, bikaba bitarashira. Uzi ko n'abagizi ba neza ubavuga bikagera bigashira, akaba yaraguhaye amafaranga, yarakwishyuriye inzu, yarakwishyuriye minerivare, yarakwambitse, byageraho bikarangira. Ariko uyu mugabo, haleluya, ibyo ntibishira, bihora ari byiza, bihora biryoshye, bihora bitoshye. Nagize umugisha. Murabona atari umugisha? Haleluya! Kuntu namaze imyaka mvuga ubusamana we. Oh, haleluya! Ubucuti bukiza. Ndifuza kubwira ubucuti bukiza. Amen. Yesu yaratemberaga ajya mu kirorero cy'iwabo wa Marita na Mariya na Lazaro, muri Luka igice cya 10. Iyo tuvuze mu kirorero, ni ahantu hasanzwe, ni uko yakwicisha hano Bwishyura, akicisha mu mudugudu w'ahantu runaka, akicisha mu mudugudu w'iwanyu. Byari ibintu bisanzwe n'abantu basanzwe batuye mu buryo busanzwe. Uyu munsi ntago tumusanga ahantu runaka, agera iwawe, akagera iwanjye, akagera icyarimwe, akagera mu bari muri Amerika, akagera mu bari muri Afurika yo hepfo, akagera mu bari mu mashyamba, akagera mu baba mu ma etaje n'abatagira amazu, hose ahagerera icyarimwe. Haleluya! Hanyuma Luka 10, tuve kuri 38 tugeze kuri 42. Ngo nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Yesu yari umuntu uri cool, uri umuntu uri simple, umuntu batumira akinjira. Hari abandi bantu bafite amavuta make cyane tuba dushaka ngo mutadukoraho ngo adashira, ngo batinjira ahantu runaka ngo amavuta yashira. Ariko uyu mwami yinjiraga mu mago y'abantu, akajya kwa Zakayo umunyabyaha, akinjira ahantu umugore w'umunyabyaha akamusiga amavuta ku birenge. Kwicarana n'indaya ntabwo byamuteraga ubwoba, kugendana n'abambuzi nta kintu byari bimutwaye, kuko yari yarazanywe no kubakiza. Haleluya! Niyo mpamvu Yesu nta dini yigeze asiga, kuko imihango y'idini yari kuvuga ngo bagarukira aha, ntibinjira aha, bagenza batya. Yesu nta dini yasize, yasize ubusabane, guhinduka abana nawe akatubera data. Haleluya! Ngo nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Uwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami yumva ijambo rye. Marita ngira ngo niwe wari mukuru, niwe ahari wari muri urwo rugo. Hanyuma murumuna we witwa Mariya, uwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami yumva ijambo rye. Haleluya! Ubucuti bukiza naho buva, naho tubukura, ku birenge by'umwami, tutamubwira gusa, ahubwo tumutega amatwi nawe atubwira. Ku murongo wa 40 ngo ariko Marita yari yahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana, aho bigeze aramwegera amubaza ati databuja, ntibikubabaje yuko mwene data yampariye imirimo, wamubwiye akamfasha? Umwami Yesu aramusubiza ati Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Urirushya wiganyira muri byinshi. Muzi ibintu biturushya n'ibintu bituganyisha ukuntu bihoraho, n'ukuntu ari byinshi, n'ukuntu bitazagira igihe bigabanuka. Ngo ufite inkuru itari nziza, ntibizigera bigabanuka. Bihindura amabara, bigahindura uruhande byatereragamo, bigaturuka imbere, ubundi bigaturuka inyuma, ubundi bigaturuka hejuru, ariko ntibizigera bishira. Ariko ngombwa ni kimwe. Haleluya! Ni iki Yesu yari arimo abwira Marita kugira ngo nawe akige nk'uko umuvandimwe Mariya yakize. Ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa, wo kuba hehe? Ku birenge bya Yesu, amuteze amatwi. Mu mpagarara z'ubuzima, ripoti za korona zibaye nyinshi, ibibazo bigoranye, ibintu bicitse, imirimo ibuze, indwara zirushijeho kwiyongera, abari barakijwe bongera bakabivamo, amakuru atari meza tuyakira umunsi ku wundi. Ngombwa ni kimwe, ku birenge bya Yesu. Haleluya! Aho niho dukura ubucuti bwadukiza ibya none, bukaduherekeza muri rugendo, ntiducogore, ntitwume, ntidukame, tugahorana imbaraga z'ibihe byose. Haleluya! Itoze rero nshuti y'Imana kuba hano hantu aho dukura ubucuti bukiza. Bisa nkaho Mariya yari yaramenye Yesu kuruta Marita. Marita nawe yari amuzi kuko yamutumiye azi ko ari umuntu w'agaciro, ari umuntu uhagera ibintu bigahinduka n'ibindi bitandukanye. Ariko bisa nkaho Mariya yari afite undi mwihariko, ni ukuvuga ngo Yesu ahageze yaravuze ati n'imirimo yose irorere, ndicara mutege amatwi. Ashobora kuba Mariya nta n'amagambo menshi yari afite, ariko yari ateze amatwi Umwami ngo yumve ibyo amubwira. Aho niho haturuka ubucuti bukiza. Haleluya! Twagize umugisha turakizwa, abakijijwe twagize amahirwe, amazina yacu yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ariko reka mbabwire, ubucuti burarutana. Amena, haleluya! Ndetse nk'abakristo duhamagarirwa gukunda abantu bose, ariko siko abantu bose ari inshuti zacu, siko bimeze. Ntufite inshuti z'umwihariko, mufite ibintu muziranyeho abandi bantu bo ku ruhande batazi. Niko na Yesu afite inshuti. Haleluya! Hari igihe tubyoroshye tuvuga ngo ubwo turi abana b'Imana turi n'inshuti ye, ariko inshuti zigirirana umwanya, inshuti zigira aho zihurira, inshuti zigira ibintu ziziranyeho, inshuti zanga kubabazanya. Uzi ko inshuti yawe ya cyane niyo ikintu gikunda ukireka kuko gusa kibabaza inshuti yawe? Amena. Byinshi mu byo dushaka, turimo dusaba Imana, ni ibintu byoroshye. Ibyo turimo dusengera ni ibintu byoroshye, ni ibintu Imana yadukora mu kanya ko guhumbya n'ako guhumbura. Ariko Imana ikomeye cyane ku bucuti, niyo mpamvu ishobora gukereza ikintu gatoya ngo yongere imbone, yongere imbone, yongere imbone. Hanyuma ubucuti bwamara kwiyubaka, yabona itakintakaje, ikavuga ngo na biriya nabimuha, na biriya nabimuha, ndabizi neza ko Hortense atamvaho. Haleluya! Ubucuti bufite agaciro, ubucuti burakiza, ubucuti buzana ikimenyane, ubucuti buzana umwihariko, ubucuti bushobora gutuma ungeraho cyangwa ugeraho nimugoroba nagukomangira ntunkingurire kubera ko urushye, ariko haza umuntu ufitanye nawe ubucuti burenze ubwo dufitanye ukamukingurira n'ubwo urushye. Haleluya, haleluya! Nasanze narimo nsenga, nsanga amasengesho tuzamura mu kirere dusengera ibintu bitandukanye, iyo hatarimo ikintu cyitwa ubucuti ahinduka amagambo, ntabwo ahinduka amasengesho. Niyo mpamvu menshi adakora. Uyu munsi turimo turatakira Imana nk'itorero kugira ngo Imana idukirize igihugu, idukize korona, idukize, tuzanire ububyutse, abantu bakire ibyaha, abantu babe bazima. Ariko wari uzi ko amasengesho menshi ahinduka amagambo, ntabwo ahinduka amasengesho iyo bishingiye ku bucuti? Birumvikana. Haleluya! Sinjye wabivuze, ijambo ry'Imana ryaravuze muri Zaburi 34 umurongo wa 16 ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ari ku byo basaba, ari ku gutaka kwabo. Ni ukuvuga ngo amatwi y'Uwiteka yumva ibivugirwa mu isi muri rusange, yumva urusaku, yumva iminiho y'abaniha, yumva ibyo byose. Ariko kuniha k'umukiranutsi, kuzamura ijwi k'umukiranutsi kuzana itandukaniro mu matwi y'Uwiteka. Haleluya! Amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ari ku gutaka kwabo. Abakiranutsi se ni bande? Ni abahisemo kugira ibyo bigomwa kugira ngo babe inshuti z'Imana. Haleluya! Hari ahantu hamwe twinjira muri rusange dukiranirwa n'amaraso ya Kristo, tukabarwaho gukiranuka tutakoreye, tugahinduka abana b'Imana kubw'icyo Yesu yakoze ku musaraba. Ntabwo bikorerwa, imiryango kandi irafunguye ku bantu bose. Ariko nyuma y'aho ngaho twinjira mu bucuti bwimbitse. Niyo mpamvu Marita arimo aganya yiganyira muri byinshi, ahugiye mu mirimo, hanyuma Mariya akicara ku birenge bya Yesu kugira ngo yumve neza, nta kintu na kimwe kimucitse mu byo Yesu arimo avuga, abyumve neza, abashe kubikurikiza, abyumve neza ko bifite agaciro kuruta kwakira abashyitsi, abyumve neza kuko birusha social agaciro, abyumve neza kuko birusha agaciro ibishira byose. Haleluya! Aho ni ubucuti buremerwa. Icyambu kanyumva muri iki gicamunsi. Haleluya! Ubwo bucuti rero neza kuko birusha social agaciro, abyumve neza kuko birusha agaciro ibishira byose. Haleluya! Aho ni ubucuti buremerwa. Icyambu kanyumva muri iki gicamunsi. Haleluya! Ubwo bucuti rero butuma agaciro k'usenga karusha agaciro isengesho. Muranyumva nshuti z'Imana? Abantu bose barasenga, abantu bose bazamura ijwi, okay, si bose. Abasenga bazamura ijwi, bagira umwanya wo kugira ibyo babwira Imana, ariko agaciro k'ibizamuka kagenwa n'ubucuti uko bungana. Amen. Haleluya! Kandi agaciro data agakomeyeho. Reka twumve amagambo makeya ari muri Yeremiya igice cya 15 umurongo wa 1. Uburyo Uwiteka agira inshuti akazihamiriza. Haleluya! Yeremiya 15 umurongo wa 1. Ngo maze Uwiteka ati, nubwo Mose na Samweli bampagarara imbere, umutima wanjye ntabwo nawerekeza kuri abantu, ubankure mu maso bagende. Nubwo nande Mose na Samweli. Haleluya! Haleluya! Iyo umuntu yaguhemukiye cyangwa iyo umuntu yakubabaje, ashakisha umuntu w'inshuti yawe, iyo ashaka kumwongera kwiyunga, ashakisha umuntu wakumva, ashakisha umuntu ukunda, ashakisha umuntu wubashye, kugira ngo uwo muntu azajye hagati yanyu arebe ko ubucuti bwagaruka. Imana ifite inshuti. Haleluya! Irimo irabavuga mu mazina. Ngo maze Uwiteka arambwira ati: "Nubwo Mose na Samweli ni abantu b'inshuti zanjye, ni abantu twagendanye mu bibazo, ni abantu batamvuyeho, ni abantu bangumyeho bikomeye, nubwo Mose na Samweli bampagarara imbere, umutima wanjye ntabwo nawerekeza kuri aba bantu." Kuki Imana igira abantu ikura mu kivunge? Kuki Imana igira amazina ikomeza kuvuga abantu batakiriho, barapfuye? Nuko bari barubatse ubucuti. Inshuti z'Imana, nimuze tujye ku birenge bya Yesu, tuhakura ubucuti bukiza. Haleluya! Ubucuti butubera nk'igihome, umwanzi yadushaka ntatubone. Ubucuti butubera nk'igihome, imyambi y'uburyo bwose ikatubura. Haleluya! Uyu munsi Imana irimo itangaho référence, ubuzima bwe turabuzi. Umwanditsi w'Abaheburayo mu Ntwari zo Kwizera, igice cya 11, yamugarutseho biryoshye, bitandukanye n'ibintu byose dusoma mu gitabo cyo Kuva n'intege nkeya za Mose. Ahangaha yamuvuzeho neza. Nkunda record ziba mu ijuru. Haleluya! Niyo mpamvu kwigomwa kose k'umukiranutsi gufite agaciro gakomeye mu bwami bw'Imana. Muri mashizi z'Imana, haleluya, mu ijuru iyo bagiye kwandika records n'ibyo twakoze, iby'intege nkeya byawe bikurwamo. Oh. Ntabwo bavuga ngo yananiwe gusenga, baravuga ngo yagerageje, yari yavuze ko abyuka saa 9 ariko yabyutse saa 10. Ntabwo bavuga ngo yananiwe kwiyiriza, baravuga ngo kuwa mbere yarabigambiriye, kuwa kabiri ibintu biramunanira, ntibahavuga. Baravuga ngo ariko kuwa gatatu yarakomeje ariyiriza. Ntabwo bari recordinga intege nkeya. Oh, haleluya! Kuko dufite umuvugizi. Abaheburayo 11, 24, 27. Nifuza ko wumva gatoya kuri uyu munsi Imana irimo itangaho référence atakiriho, kavuga ngo: "Mfite abantu bigeze kugendana nanjye neza, mfite abantu twari inshuti." Ubwo igihugu gikoze ibyangwa n'Uwiteka, ubwo igihugu kirimo gikora ibizanduye, mbakuyeho amaso. Nubwo Mose yahagarara, nubwo Samweli yaza, ntabwo, nubwo turi inshuti, ntabwo byahinduka. Ariko ni inshuti arimo arabahamya. Umva Mose gatoya mu Baheburayo 11, 24, 27. Ngo kwizera niko kwatumye Mose, ubwo yari amaze gukura, yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Iyo ubucuti bukuze, hari ibintu tureka, hari ibintu twanga byari bikituryoheye, byari bifite inyungu, byakorwaga n'ab'urungano rwacu n'aba génération yacu, abandi bantu bose babikomera amashyi. Iyo dukuze mu kwegerana n'Imana imbere, hari ibintu tureka. Kwizera niko kwatumye Mose, ubwo yari amaze gukura, yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Mbibutse ko iki gihugu Mose yari arimo nicyo gihugu cyari gifite civilisation ya mbere ku isi. Ni nk'uko uyu munsi twavuga Amerika, ibihugu bikomeye, nubwo Ubushinwa bugenda bukomera, nubwo Uburusiya bukomeye, ariko ahangaha iki gihugu nicyo cyari icya mbere mu gukomera. Kwizera niko kwatumye Mose yemera gusohoka muri icyo gihugu, yemera gutakaza avantage yari ahafite, yemera gusa nk'unyazwe, ngo ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha. Haleluya! Ubucuti butuma hari ibyo asohokamo, butuma yemera kurenganwa, butuma hari ibyo areka, ngo ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha. Ubucuti butuma hari ibinezeza by'ibyaha twiyambura, tukavuga ngo biracyaryoshye, ariko tubonye ubucuti bubirusha agaciro. Haleluya! 26: kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kirisito ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose. Aba bantu bari bakize. Haleluya! Kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kirisito ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Abareba hano gusa ntabwo ibi bintu bazabishobora, ariko abafite uku gutumbira nk'uko Mose yari afite, ni ukuri bazagerayo. Haleluya! Kuko yatekereje ko gutukwa bamuhora Kirisito ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Kwizera niko kwatumye ava muri Egiputa, ntatinye umujinya w'umwami, kuko yihanganye nk'ureba itaboneka. Najya ngo nkumvishe gatoya ubuzima bwa Mose bwanditswe mu ijuru, wa wundi Imana irimo ivuga ngo: "Mfite inshuti Mose na Samweli bahagaze imbere yanjye." Hari ubwo ibintu byahinduka kubera ubucuti dufitanye. Haleluya! Samweli ntitumuvugaho, ariko murabizi ko Samweli yakiranutse mu gihe cye. Samweli yakiranutse ari umwana mutoya, ari mu ihema ryuzuyemo ibyaha, aho abatambyi n'abaprotokole basambana, aho ibintu byari byaravanze, aho ijwi ry'Imana ryari ingumwe. Ariko Samweli arakomeza yumva ijwi ry'Imana. Haleluya! Arinda asaza atarabivamo. Amaze gusaza aravuga ngo: "Mpagaze imbere y'Uwiteka yasize amavuta, namwe bwoko bwose nimunshinje." Ngo ubwoko bwose buri icyo bumushinja, ni ubucuti bwahingutse inyuma. Reka duhese icyubahiro. Haleluya! Ndifuza gutera inzara yo kutoshywa n'ibiriho, yo kutoshywa n'ibitambuka, yo kutoshywa n'ibishira, yo kutoshywa n'ikintu ngo ni uko n'abandi bantu bose bagikora. Imana igira inshuti, kandi ubu ni ubucuti bukiza. Ubu bucuti bukiza buraruta. Abantu bafite amavuta y'igitangaza bakurambikaho ikiganza. Hari n'abajya bavuga ngo ikiganza gishyushye. Ubucuti bukiza niho karande zicikira. Ubucuti bukiza niho indwara zananiranye zikirira. Ubucuti bukiza niho kuba ingare n'ibintu byose tuba twarandujwe n'isi bishirira. Ubucuti bukiza niho amashagaga yanjye n'ubushizi bw'isoni niho bishirira. Nimuze duhurire ku birenge bya Yesu. Haleluya! Niho kamere iviramo, ubumana bukagenda bugwirira muri twebwe, tukagenda turushaho gusa na Kristo. Niho iby'inyamirambo binshiriramo. Haleluya! Niho iby'iwanyu nawe bigushiriramo ku birenge by'Umwami. Ahangaha Mariya yari yicaye. Nta kiganza cyaguha umuti w'iteka, ariko ku birenge bya Yesu tuhakura umuti udashira, tuhakura imbaraga zidashira. Niho dukura ikakama riduherekeza tukagenda tugera mu busaza. Niho dukura imbaraga zo kutanamurwa n'ibihe. Niho dukurwa imbaraga zo kudafatwa n'imitego iyo ari yo yose. Ntabwo tuhahindukira gusa, tuhakura n'ikintu kimeze nk'umutamenwa kiyubaka hejuru y'ubuzima bwacu. Uburozi bw'uburyo bwose n'amacumu y'uburyo bwose n'ibikorwa bya Satani by'uburyo bwose bikaturanga ku birenge bya Yesu. Haleluya! Icyampa ubucuti bukaba agaciro mu mutima wawe, ukabugondira, ukavuga ngo sinzababaza inshuti yanjye, sinzababaza uwanguza amaraso, sinzababaza uwanyitangiye. Haleluya! Imana irakomeza igahamya muri Ezekiyeli igice cya 14 umurongo wa 13 kugeza kuri 14 ngo mwana w'umuntu, igihugu nikinkorera icyaha kigacumura, nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye, ngakuraho urushingikirizo rw'umutsima, maze nkagiteza inzara, nkagitsembamo abantu n'amatungo. Ni Ezekiyeli 14 kuva kuri 13. Nkagiteza inzara, nkagitsembamo abantu n'amatungo, naho cyaba kirimo aba bantu batatu, Nowa, Daniyeli na Yobu, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa, niko Umwami Uwiteka avuga. Imana igira abantu ikomeza kuvugana nyuma y'ibihe. Imana ifite inshuti. Ubucuti bukomoka gutindana na Yesu no kwifuza kumva icyo avuga no kumugirira inyota igitondo n'umugoroba, ngo mwamongere umbwire, ongere unyigishe inzira zawe kugira ngo nzigenderemo, no kubumbura Bibiliya ntayibumburiye kwigisha abandi, no kuvuga ngo mwami niki wanyigisha muri iri jambo ryawe kugira ngo bimpindukire ubuzima. Senga ntamubwira ingorane n'ibibazo gusa, ahubwo no kuvuga ngo mwami mpindura kugeza igihe ngereye ku kamero kameze nk'akawe, kugeza igihe nsereye nawe, kugeza igihe nkuze ndushaho kugana mu kihagararo cyawe Kristo. Imana ifite abantu. Ese murabona urwishingikirizo rw'umutsima rutaravuyeho muri ibi bihe? Umuntu arara afite ikintu bugacya cyakuweho. Nta kintu cyo kwiringirwa kiri hano ku isi, nuko ahubwo amaso umwanzi yahumisha ntitubone. Mwana w'umuntu, igihugu nikinkorera icyaha kigacumura, nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye, ngakuraho urushingikirizo rw'umutsima, maze nkagiteza inzara, nkagitsembamo abantu n'amatungo, naho cyaba kirimo aba bagabo batatu, inshuti z'Imana. Haleluya! Hakabamo Nowa wakiranutse mu gihe cye, igihe cyuzuye abatinganyi, igihe cyuzuye abanyabyaha, igihe cyuzuye kumuseka we, baramuseka, ariko Nowa ntiyagamburura. Kirimo umugabo umeze nka Daniyeli wakiranutse kuva mu busore akarinda asaza atabivuyemo. Ariko uzi gukiranuka uri umunyagano, ugakiranuka uri umukire uyobora ibihugu. Aya mafaranga dushaka, iki cyorezo dushaka, ko kigamburuza. Haleluya! Imana irakayaduha ariko tuyakiranukemo. Nubwo habamo Nowa na Daniyeli na Yobu, Yobu wabaye kwa kundi yabaye, bya byago n'aya makuba no gushiraho abana, n'umugore akamubwira ati tuka iyo Mana yawe upfe, n'ubundi ntacyo usigaje, n'inshuti zikamubwira ngo ibyo ari byo byose, niba harimo ikintu kirijyana ni ugushinjwa ikintu utakoze, ibyo ari byo byose ubwo wacumuye ku Mana, niyo mpamvu ibi byago n'amakuba bikugezeho. Abakamufashe mu mugongo, abakamufashije guca muri ibyo bihe, nibo baje kumuciraho iteka. Ariko Yobu arakomeza, aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje. None Imana iracyabirata nyuma y'ibihe batakinariho. Haleluya! Nimuze tujye kuri ubu bucuti bukiza, ubucuti burema ikimenyane hagati yacu n'Imana, ubucuti butuma Imana itadukuraho amaso, ubucuti butuma no gutaka kwanjye no gusitara kwanjye no kuniha n'inzozi no guhindukira mu buriri, bituma byose bigira ijwi rivugira mu matwi y'Uwiteka, ngo amatwi ye ari ku byo abakiranutsi basaba, kandi amaso ye ntayabakuraho. Gira ibyo wibuza. Isi yuzuye umwanda mwinshi no kwandavura kwinshi. Haleluya! Ngo naho cyaba kirimo aba bantu batatu, Nowa, Daniyeli na Yobu, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa, nuko Umwami Uwiteka avuga. Gusenga ni byiza nshuti z'Imana, ariko ubuzima bw'usenga Uwiteka bukomeye kuruta ibindi. Haleluya! Muribuka Yobu, Imana ijya kumwunamura, Yabwiye za nshuti ze muri Yobu 42 umurongo wa 8 ngo: "Nuko rero nimwishakira ibimasa birindwi n'amapfizi y'intama arindwi." Yobu 42:8, n'amapfizi y'intama arindwi, maze musange umugaragu wanjye Yobu, mwitambire igitambo cyoswa, kandi umugaragu wanjye Yobu azabasabira, kuko ari we ngira gute? Ari we nemera. Haleluya! Hari umuntu uri muri iyi nzu? Hari umuntu urimo kunyumva? Umugaragu wanjye Yobu azabasabira, kuko ari we nemera. Ese uko kumwemera kwavuye he? Kwavuye mu bucuti bw'igihe kirekire, bwavuye mu kubabara ntiyamuvaho, bwavuye mu kugorwa ntiyamuvaho. Arakomeza yizirika ku Mana ye, no mu kuyishakira imbere n'ibumoso akayibura. Hari igihe Imana tuyibura kandi hari ayishakiye imbere n'ibumoso akayibura, ariko ayigumaho. Haleluya! Imana nawe irimo iramuvuga nyuma y'ibihe n'ibihe: "Umugaragu wanjye Yobu azabasabira, kuko ari we nemera, kugira ngo ntabagenzereza nk'uko ubupfapfa bwanyu buri, kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nk'uko umugaragu wanjye Yobu yagenje." Haleluya! Uyu mugabo niwe Imana irimo gutangaho référence. Kwizera kwe kwarapimwe, ava amasa n'izahabu. Mwibuke ko Elifazi na bagenzi be nabo bari bagiye gusenga, bari baje gusenga, byose byari amasengesho, ariko Imana iravuga ngo: "Ngira ibyo nemera, ngira ubucuti." Amen. Se mwanyemerera tugahurira ku birenge by'Umwami? Mwanyemerera ko ibituganyisha bizahoraho n'amakuba y'isi ko atazigera ashira? Hari igihe bigabanukaho gakeya, bikaguha agahenge, ariko isi nta byiza itanga, ntabyo, ntabyo. Muze duhungire ku birenge by'Umukiza, tuhakure ubucuti bukiza, ubucuti bumara impagarara, ubucuti bumara ubwoba, ubucuti butanga ubushizi bw'amanga, ubucuti butuma umuntu aba muri iyi si nk'utayirimo ibibazo n'ingorane, kuko ubuzima bwe buba bubikiwe mu ijuru. Muze tujye ku birenge by'Umwami, tuhakure ikimenyane, tuhakure ijwi ry'Imana mu gihe risa nkaho ribaye ingome, tuhakure gukomerezwa amaboko n'ibirenge mu gihe abantu bose bataye umurongo. Umuntu udatinda ku birenge bya Yesu azayobagurika, ibi bihe ntazabibasha, kandi ku birenge bye hakinguriwe abantu bose bose. Ntabwo ahamagara abakwiriye, ahubwo aho niho dukwira, niho dukura imbaraga ziduhindura abakwiriye. Ni ku birenge by'Umwami niho ingeso zacu zidushiriramo, niho kamere zacu zishirira, niho imigozi y'uburyo bwose icikagurika, niho imbaraga z'icyaha tuzisiga. Wahoze ategetswe n'icyaha runaka, bigasigara aho ku birenge by'Umwami. Nta cyaha kikurusha imbaraga, nshuti y'Imana, ni uko utarahatinda. Reka duhaguruke dusenge. Nimuze twigire imbere, twigire mu bucuti bukiza. Aho gutinda uganya uzenguruka nka Marita, muze dutinde ku birenge by'Umwami. Ni iki kiri ku buzima bwawe kidakwiriye kuhaba? Ni iyihe ngeso ikikuriho kandi umaze imyaka muri ubu bwami? Imbaraga zacu nkeya zisigara hariya, tugahinduka abanyembaraga. Imvugo mbi yabaga ku kanwa kacu ni hariya isigara, tugahinduka abagwaneza. Ingeso za kamere ni hariya zisigara, tukuzura imbuto z'Umwuka Wera. Ni hariya bisigara, mu kwicara tukamutega amatwi, tukamusukira ibyuzuye umutima wacu, tutamuryarya kuko adahishwa. Aha niho ibintu bihindukira, aha niho amateka yongera kwiyandika bundi bushya, aha niho umwanzi aba yaravuze ngo aha ntazaharenga. Hariya ku birenge by'Umwami niho bihindukira. Ukaharenga se gusa, ukaharenga no kuharenga, ntuharenge wenyine, ukaharenza n'abandi, ugahindura ibyari byaranditswe ku rubyaro ruzagukurikira, ugahindura ibyari byanditswe ku muryango w'iwanyu. Aha niho byose bihindukira. Muze twinjire muri ubu bucuti. Ni ubucuti twebwe twungukiramo, ntacyo Umwami yatakaza. N'ibiti byamuramya n'ubundi biramuramya, n'amafi yo mu nzuzi yamuramya n'ubundi arabikora, n'inyoni zo mu kirere zabyuka zikamuramya, zikavuga ngo ni wowe utugaburira, n'uburabyo bwavuga ngo ni wowe utwambika. N'ibiti byanyeganyeza amababi yabyo, bikavuga ngo: "Mwami, nushimwe, niwe waremye ibi byose." Ntacyo umwami atubirwa, nta n'icyo atakaza, ariko ni ubucuti twebwe twungukiramo, ni ubucuti butwungura. Iyo uhatinze aho hantu, ntabwo butakaje umwanya. Abaswa tugerayo tugahinduka abanyabwenge. Abatakaje icyerekezo cy'ubuzima tugeraho tukabona icyerekezo cy'ubuzima. Abari baratakaje value, baratakaje valeur, bumva nta mpamvu yo kubaho, bumva bapfa, turahagera tugasubizwa impamvu yo kubaho. Ab'izina ryandujwe n'ibyaha ibihumbi no kwica byinshi mu buzima, iyo tuhageze dusubizwa agaciro. Aho niho Mariya Madarena yaboneye agaciro. Niyo mpamvu yakurikiye Yesu kugera no mu rupfu. Haravuga ngo: "Wankuyeho rya zina ribi, wanyambuye rya zina ry'uburaya, wanyirukanyemo ya madayimoni benshi, ndamukurikira kugeza no mu rupfu." Ngombwa ni kimwe: nidukore, dushaka amafaranga, niturere abana, ariko ibyo byose ntitubikore tutavuye hariya. Shaka iterambere ry'ubuzima bwawe, ariko wivayo, wiva mu kubaho kw'Imana. Rema umwanya mu bihe byawe, mu masaha yawe 24. Aha ntihagira gusaba appointment nk'uko tuyisaba ku bakomeye tukanababura. Aha ntihagira kubanza kwiga. Aha ntihagira kuvuga ngo ntabwo ukwiriye. Aha ntihagira kuvuga ngo ntabwo wujuje criteria. Aha ntabwo hagira condition. Tuza nk'uko turi, akadukiza akurikije ububembe butwuzuye uko bungana. Uburaya arabukiza, agahinda aragakiza, akiza ibyaha by'uburyo bwose, akiza ubukene. Ni umugabo wo kwizerwa. Niho byose bihindukira. Uko utinda kujyayo, urimo urahomba, urimo uratakaza umwanya, urimo urashakisha abantu n'ibintu. Kandi iyo yakinguye nibwo abantu bitaba, nibwo n'ibintu bitaba. Kandi iyo atakinguye, ntabwo wazenguruka isi yose, ahubwo uzahinduka inzererezi. Mwami, turagarutse muri iki gicamunsi, tugarutse kumva amagambo wabwiye Marita. Ntituzi icyo wigishije Mariya kuri biriya birenge. Niyo mpamvu buri muntu ahakura ibye. Tubona icyo wasubije Marita, umubwira ngo: "Ngombwa ni kimwe, Marita, urirushya wiganyira muri byinshi, ariko Mariya yakurushije umugabane mwiza atazakwa." Ahantu tuhakura umugabane isi idashobora kutwambura, ahantu tuhakura umugabane abantu batabasha kutunyaga. Kandi buri muntu wese afite ibye. Hariyo ubwiru, hariyo amabanga, hari ibyo abarozi batatunyaga, hari ibyo karande itabasha, hari ibyo Satani atabasha kutwambura. Rema inzara n'inyota mu mitima yacu. Rema inzara n'inyota mu mitima yacu muri iki cyumba. Rema inzara n'inyota mu mitima y'abazumvira ijambo n'aho rizagera hose. Rema inzara n'inyota idashira, kugira ngo tugume ku birenge byawe, tuhakure ubucuti bukiza, ubucuti bukiza inyota y'ibyaha, ubucuti bukiza kwiciraho iteka, ubucuti bukiza amaganya y'isi n'akaga y'isi iteza, ubucuti bukiza kubunza umutima, ubucuti butera kunyurwa no kugubwa neza, ubucuti butera kutikanga ikibi, ubucuti bushinganye, ubucuti butibwa, ubucuti budatokozwa, ubucuti butinjiramo amajwi mabi n'amajwi agambana. Urakoze, Mwami mwiza. Nyemerera muri iki gicamunsi ugira abahungu n'abakobwa uteza intambwe bagereyo. Nyemerera, Mwami, hari ijambo ryagera mu mutima w'umuntu, mu matwi y'umuntu, risiga inyota idasanzwe n'inzara idasanzwe yo guhitamo icyo ngicyo Mariya yari yahisemo. Urakoze, Papa. Ndavuga umugisha ku bwoko bwawe. Ndavuga umugisha ku bahungu bawe n'abakobwa bawe bagize inzara n'inyota yo kuba mu nzu yawe. Ndavuga umugisha ku bagutega amatwi mu ijambo ryawe aho rigera hirya no hino. Ndavuga umugisha kuri iki gihugu. Ndavuga umugisha ku bayobozi. Ndavuga umugisha ku barimo kugushaka hirya no hino. Ndavuga umugisha, Mwami, ku basengera itorero, ku bafite umutwaro, ku basengera abana bawe n'abakozi bawe, kugira ngo amaboko yabo atananirwa. Urakoze, Papa, utugirire neza. Ubwoko bwawe buhabwe umugisha, ubuzima bwacu buguhesha icyubahiro. Urakoze, tuguhaye icyubahiro ku bwa byose. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen.